Ndabasuhuza abakunzi ba B+ TV Rwanda reka mbasuhuze mwese mwese muri hirya no hino quiz mudukurikirana cyane kuri Star Time channel 127 mukadukurikirana no kuri Free to Air mwe mufite Smart TV izere bwo Smart TV mvuga ni yasano birumvikana niba utaragura televiziyo yasano rwose umenye ko uri gucikanwa n'ikiganiro Sports Center kiba buri munsi kuva kwa mbere kujya kwa gatanu saa 2:35 kujya n'izi joro hanyuma tukagaruka ku munsi wo ku cyumweru kuva ku isaha saa 3 za mu gitondo kujya ku isaha y'isaa 5 mba ndi kumwe na bagenzi banjye uyu munsi ndaza kuba ndi kumwe na Antonio nk'ibisanzwe hanyuma iki kiganiro kigiye kuyoborwa na Pasi turaza kuvuga ku biki rero turaza kugaruka ku makuru menshi menshi atandukanye harimo ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakoze imyitozo yayo ya nyuma y'i Kigali ihita imanuka mu mujyi wa Huye aho igiye gukomereza kwitegura ikipe y'igihugu ya Senegal izasekara mu Rwanda ku munsi w'ejo ariko bashyize hanze ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino uteganyijwe ku munsi wo kuwa gatandatu tufiteho byinshi birambuye uyu mukino Abudu Mbarushimana n'umutoza mukuru w'ikipe ya Muhanga yahaye ubutumwa ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru Ferwafa ababwiye bati mutuzanire umutoza udapina turamufite live hano muri studio araza kuba atuganiriza hanyuma turaza kuva ku ikipe y'igihugu y'abagabo tujye ku ikipe y'igihugu y'abagore Grace nyina w'umuntu yahamagaye abakinnyi 25 wagiye guhagarira u Rwanda mu gushaka itike y'igikombe cy'Afrika n'imikino ibiri bafitanye n'ikipe y'igihugu ya Ghana ubwo turaza kuba tuyigarukaho hanyuma turabwira ko u Rwanda mu bakina umukino y'intoki ubwo ni volleyball nabo bakomeje guhesha ishema igihugu cyacu mu gihugu cya Misiri mu murwa mukuru wacyo Cairo uyu munsi bisengereye ikipe y'igihugu ya Senegal ubwo ni mu ntoki bayikubita amaseti 3 ku busa turaza kuganira na Wycliffe ni kapiteni w'iyi kipe atubwire ibanga bari gukoresha turaza kubigarukaho ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru nayo yabafite umuga bari mu irushanwa ngo bakunda kwita apati bari mu irushanwa nabwo mu gihugu cya Ghana aho baje gutsinda ibitego igihugu cya Kenya ibitego kuri kimwe turaza kugaruka kuri uyu mukino turebe ibyaho muri basketball nabo ubu tuvugana bari gukina playoffs ikipe ya Lega na Patriot bari gutana mu mitwe turaza kumenya uko bimeze ubwo mugenzi wacu Serge Kayitare ari muri BK Arena nibidukundira turaza kumuganiriza atubwire what's going on muri basketball hanyuma ntagaraho hose dufite amakuru menshi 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 Rayon Sport yamaze kumenya abasifuzi bazayisifurira iyo ni ikipe ya Al Ahly Benghazi El Merreikh nayo izakirira Yanga mu Rwanda ikomeje imyiteguro mu kanya gato imaze gutsinda ikipe ya Vizio FC mu cyiciro cya kabiri ibitego bibiri ku busa ni umukino twari twibereyeho turaza nawo kuganiraho ese muri Vizio bafite iyihe gahunda dufite amakuru menshi kuri Tebo uno munsi turaza kuba tubagezaho icyo usabwa no kwicara imbere y'insakazamashusho yawe ubundi ukadukurikira natwe tukakubwira ibyo twaguteguriye umunsi wose kandi turaza kuganira tubinyujije no ku murongo wa telefone 0793689 wakandika ubutumwa bugufi bwawe cyangwa se ukaduhamagara turakwitaba na kibazo na kimwe dushaka kwiteza muri uyu mugoroba kubera ko ni mwebwe dukorera turi kumwe n'abafata imikorwa benshi bagiye batandukanye nababwiye kugira ngo udukurikire neza wisanzwe wicaye muri salo yawe no kugura televiziyo ya Sano Smart TV ni ukuba wizigamiye kuri muri Prime Life Insurance muri gahunda ya bise umurage w'amashuri hasigaye ibyumweru bitagera kuri bitatu gusa ngo amashuri atangire ese utarizigamiye ngo umwana wawe byibura abashe kuba yajya ku ishuri
nta kibazo cy'amerewe barafite waba uri mu bikino ukanda kanyenyeri 177 akanyenyeri 4 ubundi ugakurikiza amabwiriza ugatangira ku biceri 200 gusa ibintu byose bikagenda neza gatano kuri gatano. Antonio wiriwe wiriweho Jonathan umeze neza meze neza cyane nange meze neza gatano kuri gatano ubwo rero ngakwakiriye rwose kuri wa gatatu urakoze cyane uyu wa gatatu urabona biragoye amazi atari yayandi rega biragoye uyu wa gatatu ni ibindi bindi bafatika abantu bitonde uyu wa gatatu ni ibindi bindi abantu umwe turimo turagenda dusatira impera z'icyumweru ariko reka nkubwize ukuri uku kwezi kwa Nzeri kuva hanze izuba n'imvura kurarya umu gabo rusikusibuku hararya umwana ufite mama we ngo nanze gukoresha indi mvugo ye mama we ufite mama uzi ubwenge nacyo mva ngo udafite ababyeyi rwose nari ari isura ku kwezi kwa Nzeri gutegura ari papa yimame ariko umwana ufite mama we uzi ubwenge azajya arya gatatu ku munsi ndebera niba hari abantu bahari batu ku murongo wa telefone abinkwakuzi rwose abahageze B+ TV allo allo yes yes fresh fresh bantu mwe ko namurarera ewana kabisa turaje tuyanyanyagiremo twirukanka cyane arashaka maniyu mani arahari menshi cyane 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 abakunzi ba Manchester United kwakira abantu nka batatu kugira ngo duce turebe uburyo bimeze no kutumwa batatu cyangwa bane gutyo hanyuma dutangire na bamaze kubimenyera ikiganiro cyacu yes kiba gifite ibice bigera kuri bitatu tuba dufite sport update amakuru agezeho muri ako kanya ariko yo hanze y'u Rwanda hanyuma tukaza kugiramo igice cyo kuvugira noneho amakuru yo mu Rwanda gusa dufitemo umwihariko wayo hanyuma tukajya n'igice cya topic tuba twateguye uno munsi birumvikana turacyaganira ku kigo cy'igihugu yes amavubi yes B+ biracamo cyane nakoze kuduha amakuru meza uri nde urere ni Kanyundo guturuka hani Nyanza ya Butare Kanyundo muhe murenge murenge wa Muyira hoyas ni umufana wa Rayon ukomeye ariko byanagorana ubaye uvuka he Nyanza ukatari umurenge bigoranye bari gake cyane suhuza abantu bawe epfo rwose murenge wa Muyira ho za ntyazo ndahaza wa muntu oya ariko akarere ka uturere twose tw'amajyepfo ndatuzi Muyira ni hamwe mu mayaga mu mayaga nge ndahazi byiza cyane nuko uzaza tukarya ubugari ari ku murenge ndahabona rwose imyumba kiracyahari n'ibijumba ku murenge ndahabona inyuma hari umusozi n'umuceri ura musozi harya ni wa nu wa musozi uri inyuma y'umurenge witwa gute umurenge umusozi umusozi wambuka ujya hakurya ujya za mugaza mu zamusha muri Gisagara umusozi witwa sinzoga se sinzoga hara ni mu ni nzoga rwose ayo wagenda bamwageze aho zaba abavandimwe bacu bose bari busoro hariya rwose twatera yambo na za kibirizi hariya aho bita za mututu mututu urahaze nuko nuko n'abari aho za Nyamiyaga bose tubatere yambo amayaga yose tuba tuyarangije muri make mamu yarangije mamu hatubereye Nyamiyaga hariya mu gati rwose abantu ubwo bakomere cyane n'abari aho za Butara Butara ni mu rugo nanjye ni ku ivuko ni kwa sogokuru ni byiza cyane okay ubwo amakuru ya muri Rayon Rayon turayaguha rwose nari muhasigire
Santi Kanyundo rwose ndamu ti yashya kadasoka Kanyundo no kuzahagarariye amajepfo ati wa mbere aragarariye ninzara nkamaro aha urakoze cyane rwose urakoze cyane wa mbere aragarariye yavuze aherere oya agatubwiye ahaherereye hatwakira uwanyuma kugira ngo tubabwire the updates tuba dufite kugira ngo ibintu byose bigende neza ubwo umuntu wanyuma ndabona yageze yashyize ibiciro hanze ariko nibyo muneke ndicara ndumirwa hello namukura yishyura yes niyo yes niyo meo igikondo igikondo hehe nyenyeri merezi hehe merezi ya kabiri merezi ya kabiri neza neza horugura ya station aho ngaho utambike hirya gato hari akabare wana baguha icyo kunywa ube wica cyaka ndanyumva ubwo ari kwemereye nuko nuko asengeye agemeye abanyagikondo rwose ayo none se mbemeze bite Eza kabi bo ngewe kintu nashaka kubaza murebe neza nizo mwatubwiye amavubi ari ama amakipe bazahura nayo mu gushaka igikombe mu gushaka itike igikombe cyise aho ngaho rwose Sauka yepfo se arantu mwatubwiye Afrika yepfo yego ariko urebe neza njyewe nkeka ko yaba ari Centrafrika oya ni South Africa ni South Africa na Afrika yepfo Nigeria Lesotho Zimbabwe na Benin ibihugu bitanu turi kumwe aho ngaho rero nkeka ko tugiye muri Afurika y'Epfo twaba ba gatatu cyangwa ba kane vuga ko wishakiraga santaraniko nakizera aho ngaho Afurika y'Epfo baradufite biba bigoye ariko njye ni umufana wa Epfo wa piri iriya piramide tuzayinywa se birashoboka tutabeshanye piramide iraza na private jet kwa gatanu mu Rwanda mu Rwanda abarabu batinya amakipe yo basohotse ubwo turamutse dukinnye neza dushobora kuzakubita nka bibiri naha aha mwagerayo twagerayo umva twashaka tukaba 20 mu izamu mukari ryaba 90 gashira uzi umuriro ubuhaka aba hakumuriro mwinshi cyane ayo muriro umuriro uko wawutwatsa natwe twajya tukishamo nyine tukabakisha mu ruhumye tugakubita abafana Jonathan abafana ba EPR bari kwivuga imyaka ibintu biri bukunde barimo birakunda abazungu uturungu nka kimwe cya kabiri cy'abanyarwanda twamaze kwiyandikisha tuzajyayo tumeze neza iyo kipe ya piramide uri kuvuga mu Misiri ku wa kane iramanuka ku wa gatanu iramanuka na private jet yayo ku wa gatanu izaza ikinyamacu ku cyumweru itisubira irimo gukina muri Turukiya aha imikino yose warayikurikiye yose iriya batsinze umunani birindwi aho hose narikurikiye nuko gukara turadukita bakinnye natwo naratukurikiye natwe n'imyanya turiho tureba n'uburyo shampiyona mu Rwanda nayo ukuntu imeze mu cyiciro cya mbere yego amafaranga yo biratandukanye ariko ku byerekeranye n'abakinnyi bakinnye nabo rwose tutabeshyanye APR igiyeyo nabo bashobora kunganya APR ariko atansiyo umukecuru yashize ikibona abona nko kubivuga nyine tugomba aravuga ati ndacyari nko ndacyari inkumi rwose ariko singuciye intege
hari kwa peri nabonye kamega hano muri Kenya ne yakubwira ibyo yahuye nabyo oya kamega kamega yahuye na kamega home boys na Rio kandi Rio nayo rero uburyo irimira irimira tushushanyiriza ndabona nayo sinzi sinzi ariko nyine nabo baziyagarareho nk'abagabo ariko apiri ni akipe ba yatomboye yego irakomeye ariko piramide irakomeye irakize ifite ibintu byinshi irakomeye irakize ariko piramide rero tuzinjira mu mateka yayo nabyo uzabibona uzasanga ari ikipe ntago ari ikipe ifite amateka aremereye ariko nimwe mu makipe yashowemo ikitwa amafaranga uvandimwe se Romeo yaretse nyine amafaranga yarashowe ariko mwe gucyo nababwira cyo tuzahure ku kibuga cy'indege Peturu Amavubi na Peri na Piramide igiye kwishyura Piramide tuzahurire kandi ndabibwira ari yo wacika intege fazare nujyeyo Ya narumwe sore bakose cyane. Ubabine ukavuga ati sugiye gukora iki? Adusohoreza urugendo rwa hariya mu barahura rukuna. Turi kumwe reka tuze tuyasesengure yose n'abandi bose badukurikiye bagire ayo batahana. Twihute twihute Romeo rwose arimo umusesenguzi mwiza cyane yarayibona ko akurikira cyane ikipe ya APR yarayikurikira cyane rwose ubwo abandi banyure ku butumwa bugufi bwa wanyuma reka tugire uyitwe kumugendana na masegonda yes hello yes mize sawa sawa ewa na mubangutse wana muduha makuru mayi va kwaze mati aha ni ibyo rwose abadutinza wowe kandi duhari twe tuba twatinza abantu baba bati turi tayari nushaka kubyihorere kukagira kujya tubonewe ubutumwa bwa bugufi ibintu byose bigende neza reka duhite twanzike indege yacu yake igiye guhera mu kipe y'igihugu ubwo tugiye guhera mu mujyi wa Portugal mu rwa mukuru wa Portugal witwa Lisbon se ni Lisbon ni Lisbon muri Portugal Lisbon aha ni huki pe gihugu ya Portugal iri gukorera imyitozo inkuru irimo nuko bongeye kubona Cristiano Ronaldo mu kipe gihugu abantu benshi nyuma y'igikombe cy'isi babonye Cristiano yandika ubutumwa bukomeye bavati none harasize birarangiye ariko yaje gufasha ikipe ya Portugal byibura kugira ngo bajye mu marushanwa ya Elo barebe niba bakongera kuyisubiza ubwo rero byari ibyishimo hanyuma aha ni hehe iyi ni ikipe y'igihugu ya Congo ya Cameroon nayo yatangiye imyitozo ndoctable harezi nkazi cyane iyo bona ari Gobert Songe na Samuel Eto uyoboye federasiyo umuyobozi wa federasiyo pasiyutisha amafoto nubwo ngo nabo batangiye umwiherero urumva bari kwitegura ikipe y'igihugu y'abarundi bafitanye match intamba ku rugamba bafitanye match ku itariki 12 match y'umuriro imatche zicara 90 yose nyirebe Mache niyo mama bahamagaye Andre Onana bari barirukanye mu kipe y'igihugu urabona ko Songe na Onana bari guseka noneho kandi mbere cyari umuriro none barice baraseka koko bahuje nubwo ngo Senegal uyu munsi wa none Cameroon ifite amanota 7 ni 5 no ifite amanota 4 Burundi bufite amanota 4 Gambia ifite amanota 5 nubwo ngo Gambia yo yararangije ibyo kuko Kenya urabyuka ku kipe y'igihugu ya Kenya bayihamye bivuze ngo u Burundi aba nda barundi nabo bakore imyitozo yabo ya mbere mu gihugu cya Cameroon nabo bagezeho ayi ni imyitozo yakorwaga ni mugoroba nabo bamaze kugera muri uyu mujyi muri Douala icyo navuga ngabari abavandimwe barundi icyo navugaga ahantu ahantu ritsinda ribera ribi nubwo ngo Gambia match yayo yararangiye gukina na Kenya ko Kenya barayihari yego hasigaye umukino wonyine Kenya Burundi bufite amanota 4 ntamwe ntamwe nda w'igitego buzigamye ntamwe nda bufite nta n'igitego buzigamye Cameroon nabyo bikabuye match yahuje iheruka guhuza Burundi na Cameroon match ibanza abantu babyibuka Cameroon yatsinze igitego kimwe ku busa ku minota ya nyuma uwo bita Etoffee avuga ariko yarasaze yego abarundi mu batsinda bigoranye gutyo
budaciye kabiri gambi bibatewe yaribisha Jonathan utiriwe unavunika cyane ahangaha barundi ikintu basabwa gukora ni kimwe intamba mu rugamba kugira ngo zisubire mu gikombe cy'Afrika nkuko zari zirimo mu myaka nk'ibiri ishize cyangwa se itatu iheruka ego kuribuka ko baragiye bihugu byo muri East Africa byose ntuzi ko byagiye twebwe Rwanda tugatwa dusigara Uganda yagiye Tanzania ijyayo abarundi bajyayo twebwe turasigara ya kugira ngo rero uyu mwaka bahite basubira muri ko bajya muri Cote d'Ivoire ejo bundi mu kwa mbere ikintu basabwa nukunganya n'iki gihugu cya Cameroon niba mu rugo les lions adoptables intare zikaganya abarundi baragira 5 yego na Cameroon igira 5 yaha barebe head to head head to head Gambia itivamo oya rugambiri ni secure ifita 5 sure ii Gambia head to head bari burebe ni rwango head to head bari burebe ni match yahuje Burundi na Gambia kandi Burundi gwatsinze Gambia bitatu kimwe aha match banza baranganyije yego bivuze ngo Gambia itivamo aha zinga kuri Cameroon Cameroon uribuka ko muri Tanzania umukino wabereye wanje wa mukapa ubanza wa Cameroon na Burundi Burundi gwatsinze Burundi gwatsinzwe kimwe gwatsinzwe kimwe nduvuga ngo kandi Gambia na Cameroon byaranganyije bo yaro kugira ngo bazamuke bari secured nibatsinde bukomveka batsinda ariko byanze bakanganya nabyo ntakiri no ntagihagije hazamo imibare myinshi irahagije ko Gambia ifite ataza kuba favorite Cameroon ifitane na n'ikipe y'igihugu y'abarundi kagira amanota ane ubwo rero n'umukino utegerejwe makipe yose yamaze yaba Cameroon iri mu rugo ndetse n'abarundi bamaze kugera iduara dufashe ahita duha na fixtures za CAF weekend imikino izaba iteye tumanuke tureba ese iyi weekend amavuza azaba ari makina na Senegal hariya mu karere ka Huye biciro nabonye nk'ibyo muneke reka turebe kuva ku munsi wejo bazatangira ejo kutakesheje ejo bazakina Libya bizabikira na Equatorial Guinea hanyuma ku munsi wa gatanu ngo bizaba biri ku isaha saa moya Angola Madagascar izakina na Madagascar ku munsi wa gatanu saa kumi Ghana ikine na Central Africa Niger ikine na Uganda match ikomeye Algeria ikine na Tanzania Algeria amaze kubona qualification Umuganda ntago ari qualifier ubwo ndi kuvuga Algeria na Tanzania yego Tunisia izakina na Botswana. Tunisia yamaze kubona qualification nayo. Yego. Aho ni ku munsi wa kane. Ejo ni kwa kane. Iki ku munane ni ryari? Ku munane ni kwa gatanu. Ku itariki 7 ni kwa kane. Aho bwo munsi. Aho munsi ri kuba. Mukanya mukanya. Iratangira mukanya. Ira sasa si ya GMT. Eh nibyo nibyo. Yani ya GMT mukanya iratabitangira saa 3. Saa 3 Equatorial Guinea mukanya. Saa 3 mukanya. Oya buzageze imaze umuntu umwitangira. Aha bwo match iratangira. Ubwo ku munsi wejo. Ku munsi wejo ni ziriya zizaba. Munsi wo kwa gatanu Egypt cyangwa se Misiri zakina na Ethiopia. Aha Misiri yabonye qualification. Ikina na Eswatini, Mali ikina na South Sudan. Hanyuma dukomeze pasi ku munsi wo kwa gatandatu ariho akenshi twisanga Malawi izaba iri kumwe na Guinea, Cyangwa saba Mozambique na Benin turi mu itsinda rimwe Cote d'Ivoire izakina na Lesotho. Mauritania ikine na Gabon match ikomeye nayo ni match ifite imibare myinshi kuko uyu munsi none Mauritania ni ya mbere ifite 8 Gabon ifite amanota 7 barimo baranganya Kongo Kinshasa izakina na Sudani nabo bameze nabi kuko Kongo nayo ifite 7 Sudani ifite 6 bari muri ritsinda rimwe ririmo Mauritania bafisto mbere bari cumuntu Komori izakina na Zambia Morocco ikine na Liberia Senegal izakina n'u Rwanda bizaba ari ko mbona bashyize saa moya niko bimeze match zaba nijoro match rine yaki match y'u Rwanda na Senegal oya kandi kafu isoye mu kanya kafu rero kafu zimpamvu n'u Rwanda rwari rwabisabye ruzi ko abasitari bazamanuka none basanze abasitari batazaza match esure saa cyenda Mwache kuri Ferwafa rwose. Ferwafa ni saa cyenda have iyo by'abantu. Saa cyenda. Kafu rero ubwo barayiyobeje bagira ngo abastari baramanuka tuyikine nijoro. Ariko muri aka bishobora no kubahimika babwira ati amasaha mwatubwiye. Niyo match iri bubereho. Ubwo Niger ku munsi wo ku cyumweru izaba iri gukina na Sao Tome, hanyuma Togo ikine na Cape Verde, Gambia ikine na Congo Brazzaville yaba Favela inzira, Guinea Bissau ikine na Sierra Leone, ubwo ni ku munsi wo kwa mbere, hanyuma ku munsi wo kwa kabiri match moto moto Cameroon ikina n'u Burundi bizaba ari kuwa kabiri nuko
byifashe ngirango namatsinda tuzagarukaho twagira ngo tubibutse uko fixtures ziteye amakipe murebe batangire bashakira ndevuga weekend uko weekend ni ninjana muntu ninjana mu mikino ku mugabane wa Afrika hanyuma dukomereze he dukomereze mu makuru agezweho mbere yuko tuyavaho tujya kuri Manchester United ya uwo bamwita Eric Bertrand Traoré ni umukinnyi n'ubundi wa Manchester United akaba ari umunya Cote d'Ivoire uyu rero baye warumaze igihe kinini mu ntizanyo mu kipe ya Marseille avuye muri Manchester United ubunaneho yamaze kuba umukinnyi wa bidasubirwaho Besiktas bamuhaye welcome hanyuma yitwa Kasper Schmeichel amazina ye barayazi zamu wanyuze mu ikipe ya Leicester City ya niho yamenyekanye cyane ni muzamu wa Republika ya Czech sibyo Kasper Schmeichel ni nuza ni Czech ni Peter Czech Kasper Schmeichel ni hagari cheke ni n'ikino cy'ugukira muri UK nago kiri kuza neza hanyuma yamaze rero kuba asinya amasezerano y'umwaka umwe mu ikipe yo mu Faransa yitwa Nice yakinye muri Anderlecht bito ahubwo ya mu gihugu cy'Ububiligi yasinye muri Anderlecht kabisa yavuye muri Nice arimo arabyina avamo urumva Kasper Schmeichel nyuma yuko yatandukanye n'ikipe ya Leicester City asigaye yihaye igikombe cya shampiyona yagitwaye cyane na 16 we n'abangoro Kanter squad imeze neza cyane ubona ko nyine bayivuye mu ino generation ya Jamie Vardy ubona gari Leicester iryoshye rwose ifite akagongo yaza kuba mu ino generation yayo ni Danish ni mu Denmark ni mu Denmark Denmark ya nibyo na papa we nawe yabaye umuzamu Peter ubwo rero nibyo twaba atuvuze mu makuru agezweho muri aya masaha reka twamamaza gato tubanze twamamarize abadutumye hanyuma tuze kugaruka mu kandi abantu baze no kwamamaza B plus imiryango irafunguye kandi ibiciro ni nk'ibyo umuneke abantu umuntu uramamaza umva B plus umva gashya karenze sport ya B plus urumva na sport ya BTN zabayimo uva ngo umufatanye bikorwa unyurano muri B plus arahabwa na bonus yo kwamamaza yuko ibikorwa bye binagaragara kuri BTN ubwo koko bantu mwaje mugakomanga ni mu Kiyovu ahangaha unyuze utambitse umuhanda mushyashya uri ruguru ya kagari cyangwa se ya station ya police ya Muhima cyangwa se ahorura iri kubaka duja shyashya iki yes ugatambika gato ya rwose mu marembo neza muri rotwanu mu mwisangano cyane rwose ugera mu gahita ahazwi nko kwa ibingira cyane abantu barahazi ubwo rero amahirwe yo guca kuri televiziyo ebyiri ku giciro kimwe nta kiguzi kirenze cyatuma BTN murayizi ni televiziyo ikurikirwa cyane muri uru Rwanda B plus murayizi mu kintu kijyanye na sport entertainment na umuntu kuki mutaza kwamamaza abamamaje kuri B plus ntabwo bashobora kuhava ibikorwa byabo byabaye indashyikirwa muze rero muhawe ikaze imiryango irafunguye B plus ni yanyu B plus ni yanyu mwebwe mukora business ufite ibyo wamenyekanisha ufite ibyo ukora kugira ngo abantu babimenye bakugane ku bwinshi uzatugaye kutabone abakiriya icyo ngicyo uzakituga twebwe wanyuze hano ugahomba turayagusubiza cyane uhomba tuzaguhomba twebwe ingaru turayemera uzahomba tuzamuhombanura yes reka twitse dushemo akitso twamariza badutumye turagaruka mu kanya tujya mu makuru yo mu Rwanda za Rayon Sports muri tayari EPR mu betayari n'andi makuru menshi atandukanye turaje yose agaseke karacyarimo inkuru zitandukanye mu
gihe ubizi neza ko ubukwe bwe rimwe gusa kandi ko nta mahirwe gukosora ibitaragenze neza, iki ni cyo gihe ngo wisunga batazagutenguha bazobereye mu gutegura ubukwe n'ibindi birori bigasigara mu mitima y'ababitashye. Aba nta bandi ni Nolan Shop. Muri Nolan Shop murasanga amakanzu meza y'abageni ayo kwambara mu birori bitandukanye, amakostime meza ku bagabo, imikenyero utasanga ahandi, byose bya rivage kandi bijyanye n'igihe. Tugutegurira kandi ahabere ibirori byawe, haba ku manywa ndetse na nijoro. Tubafitiye amahema n'intebe ndetse n'ibindi bijyana nabyo, harimo nka gatodo mariage. Ku bindi bisobanuro uhamagara telefone iri kuri ekara yawe cyangwa ukadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri etage ya gatatu mu muryango nomero 50. Nolan Shop, we decorate your ceremony. Non. Non, come la tua vera? Servite? Mugabo mwiza, nakuzaniye Sano TV ifite high definition. Urabona ko akundi tujye ducomeka bikashwashwashwashwashwa. Reka da, iyi ngiyi ifite technology ya hi-fi. Cyangwa sheri, nsubizaho kakana. Oya. Sheri, ni smart TV ifite Netflix, YouTube, eh? Sheri, amafaranga bakwiye. Ariko sheri, nubwo ubibona gutya, ni nk'aho ari ubuntu. Ni ukuri ntabwo ihenze. Eh? Reka da. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima, ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima, kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Tugaruka amakuru yacu y'imikino yo kuri uyu munsi. Turi ku munsi wo kwa gatatu, turi tariki 5 z'ukwezi kwa 9 cyangwa se kwa Nzeri 2023. Turi ku makuru y'imikino agiye atandukanye. Twinjiye rero mu makuru nakita kara yo mu Rwanda, cyane cyane ko mu gitondo mwa mwafashe umwanya mukasesengura cyane amakuru y'i Burayi, ukayavugaho byinshi. Sasita tuba twanyuze kuri Sport Zone, nabwo tukabaha update zigezweho. Uyu munsi wa none rero tuba tugiye kwicara noneho ku makuru ari loko, kugira ngo tuyaganireho nayo. Tuyahere mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2023, hasigaye icyumweru kimwe cyonyine. Iki ni kivamo igikurikiyeho. Rayon Sport iraba iri muri Sudani, se barabazakinira yo arahira ni Libya. Oya, ni muri Libya. Iraba iri Bengazi. Bengazi rwose. Aho izaba igiye gukina n'ikipe ya Al Hilal Bengazi mu mikino ya CAF Confederation Cup, la undi yayo ya kabiri. Ikipe ya Rayon Sport ikomeje imyiteguro ikina ino mikino ya pre-season, ariko siyo nkuru tubazaniye. Pasi azamura inkuru nyamukuru ni abasifuzi, uwo yitwa Yunusa Tawel Kamala. Uyu nguyu akomoka mu gihugu cya Guinea. Uyu nguyu rero na bagenzi be bagiye gusifura umukino. Umusifuzi wa mbere yitwa uyu nguyu Tawel Kamala Yunusa, hanyuma pasi azishyiraho abandi basifuzi nabo mubarebe. Uwa mbere bose ni Abanyagine, bose uko ari bane n'uwo bita komiseri w'umukino w'umunyamaroke. Uko ubona ari bane, harimo ubwo ni Yunusa Kamara, hakaza umusifuzi wa mbere yitwa Abdullah Sila mushuti wawe, hakaza ya Musa Sila w'Umunyagine ndetse na Bangali Konate. Uyu ni umusifuzi wa kane
nabwe n'umunyagi ni hanyamo bita Jamal Kowashi n'umukomiseri avuye mu gihugu cya Maroc aba ni bo basifuzi bahaye match ya Lyon Sports contre Al Hilal mu gihugu Benghazi mu gihugu cya Libya hari ya Tripoli match banza ni ku itariki 15 Ni ku tariki 15 z'ukwezi kwa 9 bizaba ari saa 3 z'ijoro zo mu Rwanda cyane umuriro waka hariya kuri stade ya Kibaho 2020 cyane cyane rwose bizaba ari ibintu bimeze neza cyane ubwo abarero mutangire mwiga kuri abasifuzi bazagera i Tripoli rwose hazaga umuntu bagomba kugera i Tripoli mu murwa mukuru wa Libya abareye bakamanuka bakajya Benghazi iraza gukina nanone kuri uyu wa gatano kina kuri wa gatano kina imikino na Kiyovu Sport ya I Night for Saving kuri ya pre-season kina na Kiyovu Sport ubwo ni mu byo kwikomeza kwitegura hanyuma tujye mu ikipe y'igihugu Amavubi ariko y'abagore nabwo na makuru agezweho grace nyina w'umuntu yamaze guhamagara ikipe y'igihugu shi amavubi rwose yamaze kugera hanze abakinnyi 25 pasa baduhe nabo yabateretse hanze ubarebe kugira tubabwire urutonde yahamagaye urutonde rw'abakinnyi 25 Mutuyimana Elizabeth akinnyi pe APL Ndakimana Angelique AS Kigali wa Mauro Diane ese umunahamagara abazamu babiri mu ikipe imwe umusimbura n'umutitireri n'umutitireri byageze bite abamugaro ni Abimana Jamila akinira kamonyi mutanganira Joseline Rayon Sport akini akazaza isenga Lydia APL wanyirigira Safi Rayon Sport Maniraguha Louise AS Kigali Wase Anderson Rayon Sport Mukaiwa Providence Fatima Niyomuru Golette akinira ikipe ya APL hanyuma mu bakinnyi bakina hagati Mukeshimana Dorothe akinira Rayon Sport Nyirandagije Imana Diane akinira AS Kigali umwari wase Duja akinira Fatima Tugeri wacu Leonce akinira Nyemera akaza niyo nshuti Emelance akinira Kamonyi akaza Kayitesi Alodia akinira AS Kigali akaza Niwagwire Sifa Gohoya akinira AS Kigali akaza Umwoza Angelique akinira Rayon Sport akaza Nyiramwiza Marta utagira ikipe hanyuma hakaza Abataka Usanase Zawadi AS Kigali Imani Zabayo Florence akinira Kampala Queens muramuzi umupro tubonyemo irumva Dafine Fatima hakaza Niwagwire Liberi akinira AS Kigali ndetse na Ishimwe Amizero Evelyn akinira Kamonyi ngaho abakinnyi 25 banyina w'umuntu Grace Grace ejo bundi aherutse gukurwamo n'ikipe ya Uganda atsinze hano mu rugo Aje rero gushaka itike y'igikombe cy'Afrika. Itike y'igikombe cy'Afrika aho zakina imikino ibiri n'ikipe ya Ghana. Umwe hanze undi mu rugo. So ni byiza kuri Amavubi y'abagore shi Amavubi nkuko dukunda akubyita cyangwa se ari nkuko izina riri nubundi. Ariko nanone no kwibaza ngo nyina w'umuntu Glass wahamagaye nka championa aba bagore baheruka. Sibyo championa yarangiye mu kwezi kwa gatandatu nibwo yarangiye imikino yose urategura mu kwa karindwi kino yenda na Uganda imikino yo gushaka itike yiraho ngahana muri zone ya Sekafa ariko birangira nubundi Uganda idukuyemo nubwo imikino yose twanayakiriye mu rugo Uganda kubera nta bibuga bari bafite byemewe kuri inshuro rero uhamaga 25 ariko abakinnyi match iri ku itariki 20 Sibyo niho match zizaba urumva hasigaye iminsi 15 n'ibyumweru bibiri ese ibyumweru bibiri ugiye gufata icyumweru cyo gushyira abakobwa kubacyaza kugira ngo bashyire bajye kuri bagira endurance niba mara kugira endurance wongere ugire kubigisha ama technique sibyo ibintu biri technique nyine bigendanye na equipe muzakina uko observer esegana ikinite ahangaha tugiye kuryurunganda attention
Ghana ni ikipe ikomeye hano ku mugabane wa Afrika mu bagore mu mpira w'amaguru. Nutubira gatoya izakurya umunani. Nkone Nigeria yigeze kuturya ikipe bagata bayisanyaza yo na 18. Sibyo? Ikongera ikaba izutse uyu mwaka. Nigeria yaturebye nera. Ya turebye byinshi cyane wa muntu. Yaje mu Rwanda. Aribyo ari bitaremewe wa muntu. Ariko byari byinshi. Kuri nyina w'umuntu Grace rero. Wakoze LL cyangwa yende ubwo niho federation yaguhereye go ahead na ministeri kugira ngo bashe gushyira abakobwa bawe muri campo ariko harimo ikintu kimwe igihe ndabizi no muri speeches ziwe nzabunje nabikubutse Jonathan cyangwa nabadukurikiye bazabyibuka no muri speeches za nyina w'umuntu cyangwa se mu mbwirwa ruhamwe azaha itangazamakuru ahazajya hagarukamo ikintu cyo kuvuga ngo igihe cyari gitoya cyo kwitegura nirwo rwitwaza azabafite ikindi avuga ngo nta championnat nta competition dufite abakobwa bacu bafite imikino mike mu maguru yabo ibyo byose kandi tuzamwumva pe nta uzamutera amabuye byibuza ubu turi kwishimira ikintu turi kwishimira cyonyine nuko ikipe ihari ibasha no guhamagarwa byibuza bakaboneka nubwo abenshi ari abashyigari na Lyon Sport hakazamo bake ba Payer n'inyemera ariko bagerageze bage no mu handi izo za Fatima bageyo izo za AC Mutunda bageyo harimo abakobwa bazi gukina byibuze usange ekipe ire equilibre ntibibire nko muri basaza babo usange ekipe y'igihugu yose yiherereye ikigali ugasanga umuntu wese aribaza ese mu ntara nta bakinyi bahaba niba ikipe ari ikipe y'igihugu kukinyine mwibanda ikigali gusa niho hari amakipe cyangwa niho abatoza mureba niho imboni zanyu ziri so il faut faire attention rero kuri nyina w'umuntu Glace na akazi katoroshye urimo ararwana navuga ko ari kurwana n'umusozi wo kurira afite umusozi muremure wo kurira igihugu cya Ghana attention queen zizagana biragoye kuba wabava imbere ariko icyakora ni Lions ubwo abandi ni Lyon ubwo wenda yes byasho oya n'inoze Black Stars Ghana ni Black Stars abugo sinza abakobwa n'abanoza n'aba Cameroon so ubwo rero kuri nyina w'umuntu kudeshap byibuze ubwahamagaye twizere ko nabo bagiye guhita binjira muri camp byibuza ku muso wejo cyangwa kwa gatano bahita binjira camp bakitegura bino by'umwe rubiri bakabijyaza umusaruro bakareba ko bazava imbere ya Ghana tukazabona byibuze aya mavubi tuzayashyigikira twese pe si amavubi tuzayashyigikira tuyasure mu mwitozo byose tumenye kijya mbere hanyuma reka tujye no muri volleyball ikipe y'igihugu y'u Rwanda nayo ikomeje gukora amateka mu gihugu cya Misiri mu Kairo aho bari gukina igikombe cya Afrika kwasa tutize amashusho hanyuma tuvugaho gateya mbere yuko twumva Wycliffe captain u Rwanda rwatsinze ikipe y'igihugu ya Senegal amaseti 3-0 rwayihanije rwose ntago rwayiki 25 kuri 21 25 kuri 16 na 25 kuri 17 ubwo rero u Rwanda rwari insinzi ya kabiri rubonye muri gikombe cy'Afrika ubwo rutegereje nduba match yindi zaba ku munsi wejo nejo ni ku munsi oya match zirarangiye mu mwitsinda nitsinda ariko yego ikindi gikurikiraho ubwo nokugira yatombora ijambo rimwe kuri iyi kipe uri kubona ko nyuma yo gutsindwa na Maroc ntago bacitse intege ntago bacitse intege bano bari babizi umutoza Paul de Tarso yanabigarutseho mbere nyuma yuko amatsinda yaramaze kujya hagaragara Rayon Technique irangiye hariya i Cairo yavuze ko Maroc atari igihugu cyo kuba watsinda uko wiboneye bo bazakina nacyo nyine babizi ko gutsinda bigoranye urumva nk'umutoza abayamanitse amaboko abakinnyi nabo kubashyira mu kibuga nyine kujya kurangiza umuhango so ubwo ikindi kiriho kuri iyi kipe y'igihugu amavubi ya volleyball noko nayo nakubwiye ko mu makipe atadutsinda muri atsinda twari turimo Gambia na Senegal byari bigoye kuba byadutsinda ahubwo ikosa ryabaye nuko Gambia tubonye iseti kuba Gambia yatubonye miseti cyo nicyo gisebo twagize cyangwa se niyo four part twakoze ariko abasore bameze neza bamaze kuba aba kabiri mu itsinda uko biri nabo bazazama bagomba kuzamukana n'ikipe ya Maroc bakazahura n'abavuye mu itsinda rya kabiri nabo bitwaye neza ubwo no kumenya kuwazoma ese iraza kuba imeze gute volleyball Paul de Tarso abasore be bamuvara Ronald baba Wycliffe bose bameze neza barakubwira ko nta kibazo na kimwe bafite ikirere barasanzwe bakimenyereye cyari ya i Cairo da benshi bagiye bakabajyana n'amaklebe yabo nta kibazo cy'umunaniro ntaki bagize igihe kinini cyo kwitegura icyo tubategerejeho ni umusaruro wisumbuye
uyenda cyangwa se uwabashe kibabo kubatumye igikombe byo biragoranya aracyari mu bihugu bikomeye Egypte yakiri rushanwa iri mu rugo iri favori ku gikombe igihugu cy'u Cameroon ni igihugu cy'akabiri kuri classement ya Afrika cyangwa se ya CAVB impuzo amashyira mwana ku mugabane wa Afrika y'umukino wa volleyball so ibyo byose rero no gukora iyo bwabaga abasore b'u Rwanda bakaba batahukana umwanya mwiza U Rwanda rero nyuma yo kwitwara neza rwegukanye umwanya wa kabiri nyuma y'igihugu cya Maroc mu itsinda rya kane hanyuma yego hanyuma ikipe y'igihugu ya Senegal yo yabaye ya nyuma ubwo Gambie ya gatatu ubwo rero nuko bimeze hanyuma ubwo u Rwanda rwahise rubona amahirwe yo kuzakina n'ikipe y'igihugu ya Tanzania ikipe yoroshye ikipe yoroshye natatu ku busa Tanzania nta volleyball bagira. Natatu kubusa, nataba niba tubonamo seti Tanzania. Ehan, Wycliffe n'abasore bawe zamenye ko wakoze nawe uduteje aba TZ. Wycliffe rero reka tumwumve nyuma yo kukabukira Senegal amaseti atatu kubusa ibanganirishye. Urakoze mbere na mbere turashimira Imana ko twashije kubigeraho. Senegal ntago ari ikipe ikomeye cyane kubyo twavuga ngo yagomba kudutsinda nitwe twa dufite amahirwe menshi yo kwitsinda so tubigezeho ni ibintu bishimishije actually twarebaga video ya match bakinye na Maroc birafasha cyane kureba video ya ekipe mugiye gukina kuko twe nk'abari receiver cyane cyangwa uko bataka iyo ubonye ahantu ba service bakora bigufasha kugira ngo muze kubona uko muhagarara mu kibuga hari avantage bibahereza so no kuri block iyo muzi ngo umuntu yataka cyane hano birafasha kwa Justin Gabroke yanyu so nibyo twaganiraga mu gitondo tunavuga kuri match ya Gambia yejo nayo ntago yari ikomeye cyane kuko twagomba kwitsinda 3-0 ariko nyuma yo gutsinda amaseti abiri tubatsindira kuri score yo hasi bisa nkaho tworoheje mu gacyari kuri munsi twaje dufite imbaraga tugomba gukina cyane so turashimira Imana ko byagenze neza urumva match ya mbere kenshi bigoye kuko n'umutoza competition ibitandukanye n'imyitozo hari abakinnyi bakiri batoya guhita bajya muri competition bibanza kugora so byasabye umwanya muto kugira ngo bose bajye muri game ariko ubu ngubu yamaze kubona ekipe ya mbere cyane cyane dukora no kuri cover akenshi iyo tubonye block reception cyangwa reception mbi akenshi twashaga kuwataka n'imbaraga ariko coach atwigisha ko ugomba ku exploring block ugatera hejuru cyangwa ugatipinga tugakora kava so nicyo turi gukora muri ino minsi kandi ndi kubona bitanga umusaruro nta kindi icyo twaje gukora hano kurwana kugeza aho bishoboka turabizeza ko dufite ku mutima kurwana turwanira igihugu cyacu so twabasaba kumusoma badushyigikira natwe Woni Wycliffe ubona ko asobanuye ko match n'ubundi ze byiri bari biteze ko barazitsinda ntabwo ari match zabaguye cyane ko bwereye niyo technique igitangira kuko vure no mukino ngerageza gukurikira cyane ikipe kurushira gukubita nta kubahatisha kubamo Wycliffe rero abisobanuye neza amwe mu technique mutoza Paulo de Tarso Miglas umunya Brazil utoza ikipe z'igihugu zose yaba abagore ndetse n'abagabo yaje kuba abigisha kabereka ko igihe cyose uri kuri file bagupasha utagomba gukubita ikiro ugomba no gukoresha ubwenge ukareba ese nshobora kuroba ukaba wanaroba muri kare cyangwa se ukaroba inyuma aho bakunda kugita kuri gatandatu cyangwa kuri rimwe bitewe n'icyuho gihari izo technique zagiye zibafasha wumva ko kandi arakubwira ko n'ikipe ari ntoya ari abajene abantu bari bamenyereye ikipe y'igihugu irimo abamukunzi Christophe bari bamaze igihe abo bayakanaguma Lawrence bari bamaze igihe mu ikipe nationale badashobora kwisokamo nabo ba dada ba libero ariko kuri inshuro ubu ngubu urabona ko byibuze harimo amaraso mashya kandi abana n'ikipe y'igihe kirekire bizadufasha no kubaka volleyball yacu muri rusange bizadufasha kubaka volleyball none ka mbere yuko tujya mu mpira w'amaguru tubizeze ko mu minota nk'itanu ya nyuma turaza kukwerekeza kuri BK Arena batubwire Serije ubu muteguza rwose ariko icyo mbonye nuko abagore rege yigaranzuye EPR turaza kubigaruka ngo zizita zose tuzivuga ari ngo reka tuce muri mu mukino muri football ariko yabafite ubumuga mukino wa empathy ku munsi ejo twabigarukagaho bakinye
mukino wa mbere muri mikino ya African Para Games 2023 Rwanda rwatsinze ikipe y'igihugu ya Kenya bitego biri kuri kimwe ino mukino wayo wari wa mbere muri mupira w'amaguru wabaye ku munsi wejo iyi ni mikino iri kubera mu gihugu cya Ghana navuga ko ari ibintu byo kwishimira cyane kuba byibura tugenda muri discipline zose kabona ku Rwanda ruhagarariwe neza cyane mbere yuko twinje no mpira amaguru mbere yuko tunasoza ku makuru yo mu Rwanda mbere yuko twinje muri topics yacu reka tunyure mu mupira w'amaguru mukanya gatoya ubwo pasadutije n'amashusho mu nzove ubwo ni Score Complex Arena hasojwe umukino wa gishuti wahuzaga ikipe ya El Melek iri mu Rwanda iri kwitegura imikino ya CAF Champions League aho ya iri kugenda ikina imikino myinshi myinshi urabizi yamaje gukina na za Bugesera ivaho ikina na za Kiyovu ivaho ikina na za Rayon ivaho ikina na Polisi za Polisi Polisi nago bakina Polisi ya Uganda Polisi ya Kenya barakinye acyaka Polisi ya Kenya kinye na Polisi y'u Rwanda Polisi ya Kenya n'u Rwanda ahubwo yakinye imikino myinshi so uyu munsi rero yari tayo n'ikipe ya Vision wamwongerezwa Imana Marie Karim Makenzi sare muri Vision ari gutera muri Vision rwose era kiriya gitego rwose Vizio FC ikipe mu kicu cya kabiri niho amuvandimwe ageze Imana Marie Karim Makenzi rero niwe wari uyoboye aba bahungu yakinye mu ikipe nyinshi zitandukanye za Rayon Sports za Gasogi n'izindi so rero uyu munsi none ari gukina muri Vision turaza kumva icyo ubuyobozi umutekerezaho n'abatoza muri rusange iyi kipe rero ya El Melek yaje gutsinda ikipe ya Vision ibitego bibiri ku busa ibitego rwose byose byaje kuboneka mu gice cya kabiri Vision mu gice cya mbere amaje kwihagararaho ni Vision amasura macya yego barimo barubaka n'ubundi bategura buri mwaka barubaka baba bafite ikipe cya buri mwaka ubwo rero baje kwisengerera ikipe yari mbere yaje gutsinda ariko ubona ko Vision yabahaye akazi kuko n'ubundi nibyo baba bashaka bo nabonye ko basa nkaho batangiye banegirije abo n'abana hanyuma Vision baje bakaje match kuko bashakaga kwigaragaza ubwo rero baje gutsindwa ibitego bibiri ku busa batsindwa n'ikipe ya Er Melek reka twumve umutoza wungirije Elibe akaba ari umutoza wungirije Fisi Muvunyi Fisi kubera ko Fisi yari yasaraye ntago yabashaga kuvuga ubwo rero yaje kuganira n'itangazamakuru twamuganirije kuko umukino twari tuhabaye atubwira nyuma y'uyu mukino bari bari mu nzove ese mwakiriye gute ubundi ikipe ya Vision muri rusange mufitiye gahunda muno mwaka twavuganye ibintu byinshi reka tufate umwanya tumwumve turaza kugaruka tujya muri topic yacu ikipe y'igihugu Mbarushimana Budu aduha umuceri awumena hasi rwose reka tubanze twumve Libe turaza mu kanya gatoya isi turi kumwe n'umutoza wungirije w'ikipe ya Vision mbere na mbere musoje umukino mwakinaga na El Melek umukino navuga mpuzamahanga comment yawe kuri umukino n'umukino wafashije iki according yaho abakinnyi banyu bari bageze bon ni umukino mwiza ni umukino twishimiye cyane kuko ni indi experience ni indi challenge duhuye nayo gukina umukino mpuzamahanga na ekipe ya El Melek ni ekipe nkuru muri Afurika ni ekipe izwi cyane ni ekipe iri competitive mu marushanwa mpuzamahanga kandi igera kure hashoboka donc ku bakinnyi bacu ni indi experience bahuye nayo ubwoba urabona ko basaga nkaho batangiye kumenyera imikinire basaga nkaho birekura ni byiza cyane turabyishimiye Vision ubundi kubera iki itangira imyitozo mbere y'izindi coach bon ntago navuga ngo ni ugutangira imyitozo mbere y'izindi ahubwo ko twe dusa nkaho hari ikintu dukora dusa nkaho dutanga abakinnyi benshi muri Premier Division ekipe isa nkaho itangira kuba ari nshyashya yuda afatiranye igihe ngo batangirire igihe nabo batangire mbere kumenyerana byazagorana kandi ari ekipe isa nkaho ibirwanira guhatanira kuzamuka mu giciro cya mbere yabusaba gutangira hakiri kare
Coach, tubona ikipe ya Vizio buri mwaka ihora rishya kandi buri mwaka ifite intego yo kuzamuka. Ntaga ariyo mbogamize mugire yo mugeze mu mikino isaba experience. Bon, uruhande rumwe tubigirayo imbogamizi ariko urundi ruhande ni byiza. Ntago wavuga ngo urizirika abantu se zimwe byireshatu ugomba kubareka naho bagashakisha nahandi bakareba indi undi mwuka handi hano bakareba klima yahandi hano buryo aba hameze. Ntago wabizirikaho gariza amahirwe n'abandi bashashe uko abakinya bari benshi cyane mu gihugu turabona ko dusanga aho twatangiranye abakinyi bakiri jeune tugomba gutangira kumenyereza petit à petit bizagenda neza. Hanyuma mutubwire kuri gahunda yanyu none yo gutangira navuga imyitozo iri technique kuko wenda muracyari muri section mushaka bakinyi imyitozo iri technique iratangira ryari kuri programme yanyu. Bon, turasanga aho twari turi muri selection ubu nukongeramo abakinyi bake shaka kuza bane ariko bari bakuru bafite experience byongera ku bato bahari ibyo ari byo byose icyumweru gitatu turatangira nkaho dutangiye imyitozo yacu iri competitive tegura champion. Twabonye umukinyi Mackenzie akina mu mukino wa gishuti nuko bafashe imyitozo cyangwa no umukinyi muri gutekereza muri projet yanyu. Oh, Mackenzie ni umukinyi mwiza ni umukinyi mukuru muri equipe yose yakwifuza kumugira muri equipe ni umukinyi ushobora korohereza abagenzi be mu mikinire arabafasha abagira inama yaratwegereye atusabaye ko twamufasha gukomeza gukora imyitozo kugira ngo akomeze garde forme ye bigenze neza akabona ekipe yagenda atabonye indi ekipe twamusigarana. Hanyuma tunasotoye na tugana ku musozo uyu mwaka noneho muri vizio iyo muganira nka staff coaching muri kubona none hari ihe ntego nyuma yo kugarukira muri playoffs twebwe igihe cyose turwana duhatira kuzamuka mu kiciro cya mbere. Nyagasani adufashije, Imana idufashije, ibyo twifuza, imitekerereze yacu cyangwa se mu byo tuganira, tuganira twifuza kugera mu kiciro cya mbere. Uyu mwaka kuri twe ni umwaka wa nyuma twihaye ugomba kugeza ekipe muri Premier Division. Umuntu yagiye gutangira abanza kureba aho byapfiriye. Twavuga ko umwaka ushize byapfiriye coach. Ni experience yasaga nko yabaye noya tufite abakinyi batonya rimwe na rimwe maturity gasanga itandukanye n'abandi bazamutse ngira ngo bagerageje kuba hafi ya ekipe kisanga ho cyabuze warakibonye yatezataka rimwe na rimwe ukabona ko acikinege bagacikinege ariko ntago aba braminga niho bari bafite nibyo bari bafite baduha ibyo bari bafite. Kugeza kuri uyu munsi niba muri gutangira kwinjira muri technique twavuga ko ikipe mufite none ibashimishije yabwarangije kubona selection ya nyayo. Bon, ku kigero cya 60% 70% ekipe irahari nukongeramo elemanye ya nyakure ebyiri eshatu shobora kuza zikongeramo nazo ariko ibyo aribyo byose ekipe irahari. Ku ruhande rw'ubuyobozi noneho umwaka utaha nk'abatekinisiye mwifuza ko ari ikihe kintu bashyiramo imbaraga kugira ngo bizizamuke. Motivation bakaba hafi y'abakinnyi bakaba hafi ya staff ubuyobozi bwa kubaye hafi nawe ugerageza gukora ibishoboka motivation niboneka ndizera ko byose bizashoboka. RB coach Beni umutoza wungirije wa vision asobanuye byinshi cyane ariko asoreje ku kantu kitwa motivation. Ikipe ya vision usanga mu buryo ibaho ni ikipe idahemba like dafite payroll ntago buri kwezi bavuga ngo hari amafaranga runaka kereka wenda hari match batsinze ko batwenda hari agashimwe runaka kaka bonus ya prime de match ariko kuvuga ngo bakinyi baba barahemba ntibikunda biragoye. Ibi rero iyo bigeze mu mikino makipe nka turere aba afite amafaranga menshi agahura nama ni ikipe nka vizio ubona ko ikibazo cya mikoro kitaraba neza usanga nyine bita bibi impamvu yo kutazamuka gahera mu kicyo cya kabiri ngo tubone nyine baye dizimotive nuba ngo nta motivation ntaki ibyo byose rero biri mu bituma Vizio FC ubona ko itagira umusaruro. So ubwo rero wenda tunasoza kuri iyi kipe mbere yuko twataka n'ingingo yacu uyu munsi y'ikipe y'igihugu kandi cyane ko iminota nayo iri kugenda idusiga. Navuga ko iyi kipe ya Vizio ikipe ya Vizio Football Club
yagize sheke mwaka ushize yego esheke mezite yo kutazamuka mu kicoro cyane yagize yari ifite intego kuzamuka ariko iza guhura n'amakipe atatu y'uturere byari bibere mu kimwe cy'akane Gicumbi FC cy'akabiri Etoile de l'Est n'amagaje aha ubushobozi biranga ibanye na mikoro byari bigoye uko yabaye ni yakane ariko ikigaragara cyo nuko ikipe ya Vision Football Club uno mwaka twabonye umukinyi mushya nka Nizigimana Karim Mackenzie harimo abakinyi yana bisobanuye neza aravuga ngo hari abakinyi bane bagomba kwiyongera ariko bafite experience nabonye ikipe ya La Jeunesse attention Vision yarayisahuye cyane yisahuye kapiteni wayo ukina mutima wa defense yayisahuye umwataka wawe wita Festus ubona ko ikipe ya La Jeunesse ubwo nayo ndashaka kuzasura ngareba uburyo nayo iri gutangira uyu mwaka w'imikino ariko icyiciro cya kabiri wenda tuzagifata mu mwanya tukiganireho kuko kizatangira nabyo kizakiryoshye zimwe mu kizakiryoshye amakipe abakinnyi bose mu cyiciro cya mbere babuze amakipe bari hari bose bari hari ariko n'umundi niko byari bimeze n'ese nka dufata urugero nko kuri Maka Gove uyu wa gasoje uri kukina kuri kabiri wazengereje abataka cyangwa abawinga b'amakipe adversaire yari ibere muri vizio we no witwa Kongore fishimire rika bakundaga kwita Kongore wanyise muri aperanyura muri Rayon Sports anyura muri Mukura biranga ese yisanga muri ubwo rero ni bwo barimo barazamuka urujya yo ugaterase zimwe nkaba bakiri batoya bo terase zimwe nziza makipe mu kicyo cy'ambere akakubona akakubengukwa akaba yakwishyura byibuze ukareka gukomeza gukorera itorero cyangwa se idiho so twinjiye muri topic minota ya dufashe topic yacu ariko ari mu biro kwinjira muri topic wabonye ko champion umunsi wa 14 umunsi wa 4 wa championa Ferwafa cyangwa se federation yo umupira w'amaguru hano mu Rwanda yaje kuba igira imikino yihindura bitewe n'imikino nyafurika izaba iri kubera hano mu Rwanda cyane cyane kuri Kigali Pele Stadium aho ku munsi wo kuyitariki imikino yaritegereje kwa gatandatu wagombaga guhuza cyane cyane ikipe ya Gasogi na Kiyovu Sport wimuriwe kwa gatanu wazanywe mbere wimurwa kwa gatanu saa moya z'ijoro ku itariki 15 nibwo ikipe ya Gasogi United izakira Kiyovu Sport Samoya kuri Kigali Pele Stadium none kandi si bamwitondere ariko amakeye kandi amakipe akomeye yose azaya makuru na kure no kwa macyari bibiri oya gose pe yakiyereye muvandimwe amaze kubimamiriza ambiye ati ni bibiri sinabirenza ntabwo nshaka amafaranga mu bayo Kandi samakipe akomeye fazare yose azaya azi gutegura fazare yikagenda neza agahonda n'amakipe ubundi fazare tu nawe akicara akagira akaguru kandi akavuga ati reka mbe ngura abakinnyi ahubwo nkaba bamwe indi match nabonye ya TP ubwo no kubera match kuwa gatandatu azabera match ya El Merrekh izakira ikipe ya Young Africans kuri Kigali Pele Stadium kuri 16 17 bukeye bwa ku cyumweru APR Football Club yakire Pyramide yo mu gihugu cya Misiri kuri Kigali Pele Stadium ku isaha y'isaa 9 z'igicamunsi munsi mu gihe noneho umukino wari uteganyijwe wa AS do Kigali na Gorilla Football Club wo washyizwe ku wa mbere bukeye bwaho saa 9 nibwo Kigali Pele izaba yabohotse imaze kwakira imikino nyafurika ubwo rero ni ibyo ngibyo ishyiramo ry'umupira w'amaguru ryasohoye itangazo ry'imuri iyo mikino rinayigeza imbere indi barigeza inyuma gutyo kugira ngo bibuga biboneke nakoze cyane Antonio kuri update ubwo twinjire mu ngingo pasi adutiza amashusho y'ikipe y'igihugu amavubi yacu iri bwibaza ati giciro nk'icyo giciro pasi nizere ko nabimuhaye nabanza bihabanye banzu habandi ibyo bicuruzwa bayo ni gura amatike wamona akirikare stade zuzura mwabantu amavubi yacu stade iruzuya huye stadium tugomba kuyuzuza muri tayari havari Nese Senegal se kipe ikomeye ku mugabane wa Afrika. Ahubwo ndibaza kubuna iki cyatumye Ferwafa yishyuza uyu mukino. Namukura ari mukura ishyira kuri Senyisa ikabura. None ifashe igi. Ari ndujayo. Inote y'igihumbi. Ari bagera bakora cyane n'ingo sold out ndee. Ahasanzwe hose inote y'igihumbi. Kandi urazi iyo basadiyo mane bari kumanuka. Basoje stade ari kuba yamaze kuzura cyane uri mushakisha itike twabonaga kuri Samoya se Samoya zije none ba iri saa 9 za mama hari atwepire bera stare ko se ndajya kureba ihuye aho gwano kurara hari kuzabura abantu muzangira ihuye muzamama mana yanjye ubuse hotel na booking ije murayinyishyurira ko yanatanze avance Ferwafa murankoze
Tiche bose yari kuma yakazi. Na ibike nzayijyana kuri match ya Pele na Pyramide. Bizabera kuri Pele. Sha ibaze sha. So ubwo rero ahasanzwe ni ahadasakaye hamwe hose ha Rwanda twese giseseka cyangwa Rwanda twese nyamwinshi ni note y'igihumbi. Igihumbi kimwe ariko nacyo iyi match yari match yuko Federation y'umupira w'amaguru yiyunga n'abafana inyuma y'ibintu bakayigira bwerere ikayigira bwerere ikayigira umuntu bwerere bose yari kubabona kwa bari gusuzugura ikipe y'igihugu niyigira umuntu ntago Brazil regira atwikiriye hose nibita abe mu ntebe z'icyatsi abe mu ntebe z'ubururu n'umuhondo ni note ya bitatu twibitinda abantu VIP ni 10,000 twigira ku mavubire turi kwibaza tuti iyi kipe y'igihugu amavubu kugura tike cross corolla abantu barebe uko bagura tike passe ikipe y'igihugu amavubi twahereje dutera twibaza tuti iyi kipe y'igihugu amavubu wundi ni iyihe papasi bayihamagarije ese ni ikipe y'ahazaza ni ikipe y'abana ni ikipe y'abasinia ni ikipe ya cani bashatse impamvu nimwe turayibura byaratuyobeye pe reka uyu munsi badusezeragaho mbere yuko berekeza mu mujyi wa Huye pasinzi impamvu amashusho twayabonye ndashaka kuvuga kuri uyu munsi twabasezeragaho berekeza mu gihugu ubu deja abantu cy'u Rwanda berekeza mu ntara y'amajyepfo berekeza mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Huye deja bejo bazakora imyitozo mu karere ka Huye ariko ubwo baracumbika hese mana nyagasani barasubira bobo conseiller bonus oya karere ka Yana ha Senegal barajya ntuze mu mujyi kredo kredo se kredo kredo ni ya ntuze hamwe se bagiye ubushize kredo bagiye gukina na ntuza eh ariko ziko ari byo hamwe bagiye babakiriza indabo kredo biri bukunde ku Gisagara Montana se aya Montana Gisagara ntago ari bugeyo ahubwo barajya muri kredo abasifuzi nabo ubwo bajye muri Casa Hotel nibabyemera ni ko byifashe ubwo nibyanga nyine bigira Gisagara ariko ejo tuzaba twamenye hoteli bagiye mu badusezeragaho kugira amahirwe yo kuvugana na kapiteni w'ikipe y'igihugu yitwa Bizimana Jihad Jidro arageze mu Rwanda nimugoroba yaganiriye n'itangazamakuru reka tumwumve nk'iminota ibiri cyangwa itatu hanyuma tugaruke twinjira muri topic yacu na Budu Mbarushimana wacu gatoya uvuze ko ari umukino udafite icyo uvuze kuko udafite icyo uvuze ntago twaza kuri qualification nibyo ariko umukino wose ufite icyo uvuze no kuvuga ngo niyo mpamvu twaje turi kwitoza turimo kwitegura hari ibintu byinshi umuntu yigira mu mukino nubwo nko bivuga wenda ibya qualification byarangiye ariko hari byinshi byo kwiga turacyafite urugendo so navuga yuko ngiye nageza nimugoroba ntize zange za mbere ngiye gukora ariko umwuka nasanze muri ekipe abakinnyi nabonye bameze neza nizeye yuko ari match tuzagerageza gutsinda kuko iyi campaign yose ni amash twize dutsinda umva yuko rero ubu ngubu intego yacu ni kugerageza byibuze kurangiza dutsinze kapitene nibyo qualification ntabwo yabonetse ariko muri urugendo rwose rushaka qualification wowe nka kapitene n'abagenzi bawe ni irihe somo mwizemo nge ku bwanjye navuga ko harimo ibintu byinshi biri positive kwako urebye ama match twagiye dukina match ya mbere Senegal ku munota wa nyuma for me ni hard luck penalty ni ibintu bishobora kubaho match twakinye match ya mbere twakinye na Mozambique twanganyije ubu urebye twatangiye ibintu bimeze neza dukurikizaho match ya Benin muri Benin nabwo turanganya ubona ko ibintu atari bibi ibintu bisa nkaho bigishoboka navuka uko ahantu dusa nkaho twasitayeho ari match ya Benin hano ariko nkuko nabivuze hari ibintu byinshi abantu babigana nekeza yuko isomo twakuyemo ni nk'andi ma campaign yose yagiye abanza ariko nge maze bo uyu mwaka washobora kuba ari nk'uwa munani ko ndabyuka ko call up yanjye ya mbere official 2015 so 2023 umva ari imyaka 8 navuga yuko
mu match zashize aribwo nabonye amavubi kabisa dukina tukabona ko turi gukina ibintu ukabona ko turi gukina umupira umupira ugagenda ukavana ukajya hariya tukabona ama occasion. So for me it was positive. I think ko tugomba gukomereza aho ngaho kuzi campaign zizaza. Cyangwa uravuga ati ni ibintu biri positive ubona hakwiye iki kugira ngo amavubi tuyabone in the next can ari rwose jewe numva ubuse koko atambeshye mu byukuri mu minota 2 duhaye Jihad wumvishe miki mizina rye wumvishe na ubwe nyine amavubi abe muteyisoni none se barakubaza Jihad nta kintu umunani amazi oya nta kintu match ngo nibwo akinye umupira utamba abanyamakuru bagenze bacu bamubajije bati nta kintu match ivuze no mu professionnel nibwo akibone kipe aracyari mushya nawe aho yakwicaye ngo yabanze yiyintegre muri equipe ye aje gutanga umusanzu nibyiza ntabwo tubirwanyije ariko utekereza kabiri ni match nyine idafite ikivuze nta qualification nta musaduje guha igihugu n'ubundi bari kubura waravuga ibyo yari gukina nange se na safe yabikina Romare aramubajije ngo ni riye somo byango byari positive ya ngo umukino udafite ikivuze ngo mwebwe ngo riko mubyitanga ariko ngo twebwe ngo hari experience twungukiramo experience zo kungukira ku bakinnyi b'abana batangije imyaka 20 Senegal iri mu manuka n'ejo bagera hano saa moya z'ijoro ni iki biza kugufasha reka twimvire Abudumba Rushimana nawe tugize twagize amahirwe yo kumufatisha n'umutoza w'umusinia nawe n'umunyarwanda ariko urebere kurikira cyane kurikira cyane twamubaje kuri ikipe y'igihugu Amavubi nawe hari byinshi hagarutseho byibura we ubusesenguzi bwe ndaza kuwushingiraho reka tubanze tumwumve birababaje ntabwo twakagombye kujya gukina jurune ya nyuma ari ukurangiza umuhango ntacyo duharanira ubona ko equipe nationale ya Senegal yaradusuzuguye nta mukinnyi n'umwe uzaza i Kigali mu basanzwe bakina muri equipe ya Senegal ni cyane ni under 20 urumva biriya biraterwa nuko bo bamaze kwikarifia twebwe natwe ibyacu byararangiye ndifuza rero ko ubutaha equipe nationale yahabwa icyubahiro kuko buriya ni igihugu ku buryo tugira equipe ikomeye ntitujye tujya gukinura mu kino wa nyuma ntacyo duharanira ahubwo tujye gukinura mu kino wa nyuma turi fier n'uwo tugiye gukina nawe atwubahe bityo bituviremo kuba twakina match ikomeye urabona abakinnyi barahamagawe bamwe baritabira abandi ntago babihaye agaciro nta kindi cyatumye batabiha agaciro ni ukubera ama programme yabo bafite mu maclub yabo cyane cyane ndavuga aba professionnel kuri njyewe rero nanjye nari kureba nkaba natekereza no kukazoza nkareba ku bakiri batoya benshi nkaba aribo nibandaho muri iyi match nabo bagatangira kugira experience cyane ko nubundi ntacyo bimaze ni umukino wo kurangiza umuhango nkanavuga ni wenda iyi Olympique yanjye ira profise nayibonye match amikali ibonye ikintu kibaha experience numva bitagombaga kurushya abantu bashakisha abo bakinnyi basanzwe muri equipe A ikandi nta gikomeye baje gukora nta nicyo bitugezaho gutsinda ni byiza baramutse batsinze byaba ari byiza ni ishema ry'igihugu ni no kuzamuka kuri ranking ya FIFA babigezeho nabyo byaba ari byiza hanyuma dufite ukwezi kwa 10 dufitemo n'ubundi qualifiers zo gushaka itike y'igikombe cy'isi nge natekerezagaho ngo ko uburyo bwo guhamagara wenda bagakwiye gushingira ba project ahubwo kuko ntacyo bivuze ariko irebye ikipe y'igihugu ihamagawe comment yawe kuri ya kipe y'igihugu ihamagawe according yuko dufite di projet igiye kudushikira meza abiri oya iriya projet ikwiye gutegurwa kwayo ibi byari ibyo qualification ya CAN byararangiye ntayo twabonye ubu tugiye noneho muri qualification ya World Cup biragoye ko twakwikarifia ariko byibuze ntituzaba banyuma muri pool ni ibintu rero bikwiye dufite ubuyobozi bushya bwa federation wenda umuntu ntiyaburenganya kuri ibi birangiye ariko ibi ngibi ni ibyabo nibo bireba cyane bakwiye rero kuvugurura equipe nationale mbere na mbere muri selection y'umutoza bagashaka umutoza muzima uzagira icyo tugezaho bakabasha noneho kushakisha abakinnyi hirya no hino bashobora kuboneka babana b'abanyarwanda rimwe na rimwe niyo bashyiramo n'abandi baza kudufasha gihe mbona ntacyo byaba bitwaye kuko ibihugu byose birabikora
ariko tukaba dufite group ikomeye ihagararira igihugu koko ntibibe ya ikipe ya national ya nyirarureshwa ahubwo bikaba ikipe national ikomeye yihagararaho ihibyishima abanyarwanda ubuse abuye miki abudumba rushimana ibyo yavuze n'ukuri kuzuye umuntu yashyira akadomo gusa nta n'ikindi kintu akamukurenza ibyo kubwira ni babigeranye n'ibya jihad afite ni muzimu bazi nyaka 8 bitandukanye cyane kuberako reka nkwereke Jonathan hari ibintu abantu bajya bibeshya uhamagaye ikipe y'igihugu nibyo twatangiye tuvuga kuri ikipe y'igihugu nta twabuze ikiciro na kimwe yahamagaye si ikipe cyane si ikipe senior si ikipe junior si ikipe nta kiciro na kimwe wayisangaye noneho yes ari babanze kuza ariko bibereye Kigali nkamanzi tserekane namubonye ari Kigali niho yiryamye ntagari mu myitozo ariko yaravuze ati reka nigire muri vacances mu rugo niki abavuye muri Libya ari mu barabu avuga ati mbe ngaruka Kigali ndebe uko mwokomeza so abisobanuye neza rero ati igenda ubuyobozi bwa federation ujye ubu ngubu buriho bushyashya ntibubazwe iby'iyi campaign yo gushaka itike yo muri Cote d'Ivoire ariko nabo bafite urugamba rukomeye imbere yabo hari umusozi wo kurira hari Kilimanjaro yo kurira cyangwa se Everest uko wabishaka wabigita uko wo gutangira campaign y'igikombe cy'isi yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi hari amakipe menshi turi ku rwego rumwe agera kuri atatu turi mu itsinda rimwe Zimbabwe Lesotho ndetse na Benin ubwo yabitweretse hani i Kigali yatwumvishije wa mugani wa madamu minister memoza avuze ata bene tugomba kunyumvisha ubwo iba yitwumvisha South Africa ni igihugu dushobora kuhanyanyaza nkuko twahanyanyije kuri Senegal kagagozi kagacika ku munota wa nyuma Nigeria gufungura udushumi twa Nigeria ni mu mupira nibyo birashoboka kuri tapi vere buri gihe giribwa ibyiri byayo ariko ifofera attention turayizi ni igihugu gikomeye mu mupira w'amaguru so ibyo byose rero umutoza arakenewe ufite izina ufite ibigwi hano ku mugabane wa Afrika. Wabyanga wabyemera federation kuva muri minisport kuza ukagera muri Ferwafa mu dushaki umutoza ufite izina ufite ibigwi amafaranga arahari mu Rwanda na make yaza kanayakorerega abantu abanyamahanga bakunda u Rwanda nabonye saje wunda abahawe ubwene gihugu so ukubera iki se tutabona umutoza w'amafaranga atari make ariko nanone atari mesho nakundera mu butumwa ibitekerezo abantu bagiye batanga turaza gusoma ubutumwa gusa nta telefone twongera kwitaba hanyuma mbe nshaka ku murongo wa telefone Serge tumwe n'iminota 3 atufashe kutubwira ibiri kubera muri BK Arena minota nk'itatu rwose twumve nibagira mu butumwa rero baravuga bati byibuza hano hari uwitwa nitwa Nathan ndi umufana wa Rayon nkaba ndi mu Bugesera ndabakunda ikaze hano hari uwitwa Antoine ngize amahirwe yo gufatisha Serge ari muri BK Arena aho hari kubera imikino ya basket Serge wiriwe wiriwe ikaze ikaze va mu rusaku kujya hano hatari urusaku kugira ngo tubwire update minota nk'ibiri mbere ko dusoza ikiganiro ego hanyuma aho umwuka umeze ute muri BK Arena ubu usibye rezultat turi kugenda tubona match ya APR na Lege igeze hehe kabiri yabura iminota ibiri gusa kugira ngo ibe irangiye bahita bajya muri half time bahita bajya kuruhuka baze kuza bajya gukina kabiri gatatu ni ya kane niyo iyoboye ni ikipe ya APR Basketball Club iyoboye n'amanota 40 ku manota 37 ikipe ya Reg Basketball Club twapudetingeho gatoya yaba imikino yabanje n'iyi mikino iri kuba unaduha isura iri muri BK Arena iminota nk'ibiri kukurekura ukomeza udukurikirane mu mukino yego imikino yabanje ni umukino wari uguhuza ikipe ya Leg Women Basketball Club ndetse n'ikipe ya APR Women Basketball Club ni umukino navuga ko ariwo watanze isura igaragaza ko ari finali kuko urebye hagati y'ikipe ya Leg n'ikipe ya APR Women Basketball Club hajemo diferanse y'inota rimwe kubera ko ikipe ya Reg Women Basketball Club ibidaheruka gukoraje kubikora ku mukino bakinaga wa mbere wa Betpa Playoff wa finali baza gutsinda wa 88-86 hanyuma kuri abafana barahari benshi urabona ko nabo bandi mujye mubona kuri stade kuri Kigali Press Stadium babaje gushyigikira amakipe agiye atandukanye na nk'urugero nakubwira Zinzi nubwo arimo arafana ikipe ya Lege nkunda match arimo arafana ikipe ya Lege
Kubona ufana ikipe ya Sport ari mara fana ikipe ya Gino akivu bose bari hamwe. Ya fana APR birumvikana. Ikipe ya APR nayo ifite babafana bahe n'ubundi basanzwe bafana ikipe ya APR ya football ariko ubona ko ambiance hari abantu bose benshi cyane kabisa ubona ko n'umukino witabiriye ariko kwa ndwe ikipe ya Reg Basketball Club irabura ibintu byinshi cyane kuko ifite umukinnyi umwe nyine gukina witwa Adonis Faila uri gukina uri kubatsindira urabona ko ari kuvamo bigahita bigaragara ko ari icyuho uwitwa Berek Bere ubanza hari ikindi kibazo afite n'abandi bantu batari barahiye ikipe ya APR iruzuye kuva kuri Robins uno muzungu William Robins ugashyiraho nshoboka byose n'umukiza Jean Jacques Wilson ugashyiraho Axel Koyo ugashyiraho Demarcus Haaland ni ikipe ubona ko imerita kuba yazatwara iyi ligue. Uyu mukino nurangira biragenda bite? APR utsinze yahita itwara igikombe byagenda bite? Oya biravugwa ntabwo APR yatwara igikombe kubera ko ni imikino irindwi kandi iyo iri imikino urumva ni amakipe abiri ari gukina biri ngombwa yuko amakipe ikipe itanze indi gutsinda imikino ine niyo ihita itwara igikombe kandi iyo uri umukino wa gatatu irabitsinze ubwo tuzategereza ku mukino wa kane tukareba icyazavamo. Imikino ikurikira izaba ryari izabera hehe sangahe? Imikino ikurikira izabera muri BK Arena ibe ku wa gatanu imikino ikurikira izaba ku wa gatanu hanyuma rero ubwo izabera muri BK Arena aho bakomeza ku saa saa moya mu gihe undi mukino uzaba ku isaha y'isaa tatu muri BK Arena kandi umukino zose ikipe ya APR n'ikipe ya Legmo bagabo. Reka tugushimire cyane ukomeze udukurikiranire ibiri kubera muri BK Arena ubwo ku munsi w'ejo turabiheraho muri Sport Zone yo kuri BTN. Urakoze cyane. Urakoze cyane Serije. Ubwo nabo bakumugitondo barabizindukiramo ni ibyo ngibyo muri basket. Ubutumwa bugufatiye rero basaza bameze mute bavandimwe ni Radio Gikondo ndabemera mu mpa ya Murera na Man City sawa ni musohoka muri studio mugere ya mahoro urakoze cyane. TBTN merci senari numwe ukodeshwa kugira aha ibyo ni ibindi ndi message yoherezaga kuri BTN ruguru hasha izo positive tutazibona kwa gatandatu aha barikumanuka jadi mwiriwe neza amanone nashakaga ukuntu na n'ubuyobozi uzamura impano bukamfasha tukavugana mwaba mukoze urashaka kuba impano ye yayigaragaza ubwo tuzagerageza ndabemera byasana mutubwire pasi yadushyiremo filime ya Rocky cyangwa Johnny Ogiti basi batangiye kwataka. Mwiriwe neza ni Lionel Boris mwampaye makuru ya Liverpool na Salah Mo Salah twarabigeze ku munsi w'ejo bidi nta kintu birahinda bidi ya 220 miliyoni 251 nimwe z'amayero zamaze kuba zishyirwa hanze. So ubwo ati indi ti hayi ati mwa turyohereje ubwo ndumva ari ubwo butumwa twari dufite muri rusange itaba umuntu umwe twigendere umuntu umwe ni umwe w'inkwakuzi uri tayari turamwitaba ubundi kugira ngo ikiganiro ni icyanyirega tuba tugira ngo tubaganirize umuntu umwe ku ngingo twavuzeho ngo basiketi barabyumvise ko byifashe cyane muri bako babyumvise ko ikipe ya APR yari irayoboye ishobora no gutsinda iyi match. Hanyuma rero ubwo tunashimira cyane abantu bose twabanye muri iki kiganiro Sports Center cyo kuri uyu munsi murabizi ko ari kuva kwa mbere umuntu yaje reka twe kumugendana twumva icyo atangaza. Yes meze neza ayo mahirwe ntateye inyuma. Alo nagari tayari twashimiraga cyane abantu batubaye hafi cyane muri iki kiganiro turi muri inshuti z'akadasohoka tuba tubizi ko mudukurikira hirya no hino kandi gatanu kuri gatanu ubona we muha amahirwe amasogona 30 twigendere SB Plus sawa sawa Jihad babaje abanyarwanda. Jihad jewe. Kuba tubabaje bibatira Jihad ngo iyo tabiri ubikari ubwo. Nya umva nkubwire umuvandi. Kubimukora kuriya manzitsiri bamukozeho biranga. Abo barafaye yoroke byaranze. Abo baboneri mugisha byaranze. Nibwo bakibona fiacre nuko. Nibwo bakibona amakipe. Jihad yaramaze hafi umwaka yicaye nta kipe afite. Agize amahirwe abonye ikipe nyuma y'ukwezi ahise asaba uruhushya. Wowe wagera mu kazi direct ugahita usaba uruhushya mu kwezi kwa mbere utarahembwa n'umushahara wa mbere.
condition ziba ari zimwe ku isi yose fifira byoroshya umukinnyi abayemere kwitabira ubutumire bw'ikipe y'igihugu buriya buri muntu agira intego Nani kapiteni ntabwo ari kubura kapiteni ariko ibintu ariko dusobanurira ntabwo bijyanye umukino turabizi ko nta kintu uvuze Yes ubwo rero nuko muri rusange hari n'undi butumwa buje butugeraho nonaha ni Honore ndabakunda njyewe amuvandimwe subu Yes Allo? Chiuso na gori come una chance tu ricordi? Bella Stefano. Reca do tango mani a passo. Reca do tango mani a passo. Ah yes. Va fili mi va va. C'è Cuba. Nava di evo curi chiaga sova. Ni onorenda va curi chie. Ingendi kombi ona bashake abene gihugu bazumo pir. Yes. Nibio onore. Nibio. So reca do shimi le chana manu ma do curi chie do suir kumu suir sambila mi tutu nitano. Antonio na gushimi chane. Yes. Wa kose chane. Jonathan. Passi. Wa kose chane kuvora ichiganiro. Namu mesi wa kose chane mugire umugoro mesi.